Shalom, tuguhaye ikaze hano kuri Senga Ubohoke, wowe tubana mu buzima bwa buri munsi mu ijambo ry'Imana kuri iki gicaniro cya Senga Ubohoke. Imana iguhe umugisha, Imana ikugire neza, cyane cyane wowe wakanze subscribe. Turabubaha, turabakunda, turabashimira. Imana ibahe umugisha. Abakora share turabashimira, akanda like turabashimira. Imana ibahe umugisha. Nawe uje ari ubwa mbere, karibu, tuguhaye ikaze. Imana iguhe umugisha. Nawe ntuze kugenda udakanze subscribe nyuma yo kumva inyigisho ya hano tuzanye uno munsi. Imana iguhe umugisha, Imana ikugire neza. Tugiye kuganira ibimenyetso simusiga bigaragaza ko inzu ubamo iboshye naho utuye haboshye, kandi hakaba haboshywe n'imbaraga z'abarusi, ndetse bakaba barahubatse igicumbi cyabo cyangwa se igicaniro cyabo. Kabiri kandi bakaba bakugenzura, bakaba bagukontorora ibyo ukora byose babizi. Ibimenyetso nibyo tugiye kugaragaza. Ikimenyetso kigaragaza ko aho utuye haboshye, inzu yawe iboshye, ubamo iboshye, iziritse, iboshye mu isi, iboshywe n'imbaraga z'umwijima, iziritswe n'imbaraga z'umwijima, ndetse ikaba aho hashobora kuba hari n'ibicaniro byahashyizwe bya Satani. By'umwihariko nawe ukaba urimo ukontororwa n'izo mbaraga ziboshye muri iyo nzu cyangwa se ziboshye aho hantu. Ni ibimenyetso tugiye kugaragaza. Reka tubanze dusenge. Mana y'icyubahiro, Mana iganje mu ijuru no mu isi, se umwami wacu Yesu Kristo, wowe ubana natwe, ugendana natwe, wowe waturemye mu ishusho yawe, Uwiteka Imana Nyiringabo, turema dusa nawe. Ijambo ryarambwira ngo umugabo n'umugore niko wabaremye mu ishusho yawe basa nawe. Katika jina la Yesu, twebwe turi mu ishusho yawe duhamagaye umwuka wawe kano kanya, wa mwuka wera w'Imana udufasha gusobanura amayoberane ndetse n'ibihishwe byose. Mwuka wera, ngwino ukorane n'umutima wanjye, ngwino ukorane n'ubugingo bwanjye. Katika jina la Yesu, manura ijambo ryawe rice muri njyewe mu izina rya Yesu Kristo, maze umwuka wera ahishure bimwe mu bihishwe. Katika jina la Yesu, kandi akora ibikomeye. Uje wese hano kuri Senga Ubohoke nawe abashe kumenya no gusobanukirwa. Urakoze kuko Imana mva gusenga, ni mu izina rya Yesu dusenze twizeye, amen, amen. Mbere yuko duhishura ibyo tuvuze, reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu Bami ba kabiri, Abami ba kabiri igice cya kabiri. Reka duhere ku murongo wa 19. Ijambo riravuga ngo, bukeye abanyamudugudu baho babwira Elisa bati, dore uyu mudugudu uburyo uri heza nk'uko bireba databuja, ariko amazi yaho ni mabi, kandi muri iki gihugu imyaka irarumba. Aravuga ati, nimunzanire imperezo nshya muyinshyirireho umunyu. Nuko barayimuzanira. Arasohoka ajya ku isoko y'amazi amishamo umunyu. Aravuga ati, Uwiteka aravuze ngo ahumano y'amazi ntabwo azongera kwicana ukundi, ntabwo azongera kwicana cyangwa kurumbya. Reka tongere dusome dusubiremo nanone ngo, bukeye abanyamudugudu baho babwira Elisa bati, dore uyu mudugudu uburyo uri heza nk'uko bireba databuja, ariko amazi yaho ni mabi, kandi muri iki gihugu imyaka irarumba. Aravuga ati, nimunzanire imperezo nshya muyishyiremo umunyu. Nuko barayimuzanira. Arasohoka ajya ku isoko y'amazi amishamo umunyu. Aravuga ati, Uwiteka aravuze ngo ahumano y'aya mazi ntabwo azongera kwicana cyangwa kurumbya. Hano dusomye inkuru y'abantu bari batuye mu mudugudu mwiza. Umudugudu mu buryo bw'amaso wari umudugudu mwiza, wawureba ukumva wakwifuza gutura muri uwo mudugudu, kuko nk'uko aba bantu babibwiraga Eliya, baramubwira ati, reba ukuntu uyu mudugudu wubatse neza,
reba ukuntu aya mazu ari meza, reba ukuntu aha hantu ari tambarare, ariko nubwo ari tambarare ari ahantu hateye neza, amazi yaho aricana ndetse n'ubutaka bwaho burarumbya. Bishatse kuvuga ngo umudugudu wari uboshye, umudugudu wari uziritse, wari warahumanyijwe n'amazi y'aho hantu, yari yarahumanyijwe, yewe n'ubutaka bw'aho hantu bwari bwaravumwe, bwarahumanyijwe, budashobora kwera ngo kuko bwararumbyaga. Nubwo umudugudu wari uri ahantu heza, ariko wubatse ahantu heza, ariko ikibazo cyari kiri muri uwo mudugudu nuko ngo nta amazi yaho yaricaga, kandi n'ubutaka bwaho bwararumbyaga. Biba ngombwa ko umukozi w'Imana akandagira aho hantu akahaturira ijambo. Birashoboka ko umuntu ashobora gutura mu nzu iboshye, iziritse. Ushobora kugura ikibanza kiboshye cyangwa kiziritse. Ushobora kwimukira mu nzu iboshye n'imbaraga z'umwijima, iboshywe n'imbaraga z'abarozi. Hari ibicaniro biri muri iyo nzu bitewe n'ababanje kugira gute, n'ababanje gutura aho hantu. Birashoboka ko ushobora kugura ikibanza kiboshye bitewe na ba nyiracyo babanje kugira gute, kugitunga, ibikorwa by'umwuka bagikoreragaho. Twarababwiye ngo ahantu hose hakorewe ibikorwa by'umwuka, mu isi y'umwuka hahita hahinduka hahita hagaragara igicaniro. Gishobora kuba igicaniro cya Satani cyangwa igicaniro cy'Imana. Ushobora rero kujya kugura inzu, ariko inzu uwayibayemo yarayiterekereragamo, akayikoreramo imigenzo ya gipagani. Yayikoreramo imigenzo ya gipagani nko guterekera, cyangwa se ukagura ubutaka nyir'ubwite yarabukoreho ibikorwa by'umwuka, akazajya abuterekereraho imbaraga z'abazimu, imbaraga z'abadayimoni. Cyangwa akagira utuntu bamubwira ati genda ushyire aha ngaha, ushyire mu murima, ushyire muri iki kibanza, ibintu nk'ibyo. Ibuka ko umuririmbyi aririmba ngo ibyo ntunze nanjye ubwanjye ni iby'uwo mucunguzi. Ku muntu w'Imana ibyo atunze biba ari iby'Imana, ndetse nawe ubwe aba ari uw'Imana. Ariko mu yindi kote y'abana b'umwijima, ku muntu utizera Imana, utazi Imana, ku muntu uterekera ubandwa akaraguza, akaba mu bintu by'ubupfumu n'ubukonikoni, ibyo atunze nawe ubwe biba ari ibya Satani. Bityo rero kuko ibyo atunze nawe ubwe biba ari ibya Satani, iyo wowe wimukiye mu nzu yabagamo umwana w'umwijima, cyangwa yabagamo umurozi, cyangwa yabagamo umuntu wakoreragamo ibikorwa by'abadayimoni, aterekera, cyangwa se hari ibintu bamuha bya kirozi, bakamubwira ati genda bimwe ujye ubishyira mu nguni y'inzu, ibindi ugende ubishyire muri fondasiyo. Niba ugiye kubaka ugasanga ari nka habajyaga kubaka, yajya nko ku mupfumu akamutuna, akamubwira ati genda udushyire muri fondasiyo, nibwo inzu yawe izarangira. Ni ukuvuga ngo iyo nzu mu isi y'umwuka abadayimoni bazajya bayigenderera, imyuka mibi izajya iyigenderera. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, niba icyo kibanza cyangwa iyo nzu nyir'ubwite uwabanje gutura ku butaka bw'icyo kibanza, cyangwa se wabanje gutura muri iyo nzu, cyangwa se wubatse iyo nzu, niba yari umwana w'umwijima akora ibyo bikorwa byose bijyanye n'ubupfumu n'uburozi, wowe ukinjira muri iyo nzu, wowe w'umukozi w'Imana, cyangwa wowe usenga, cyangwa wubaha Imana, iyo nzu uzasanga utangiye kuyiburiramo amahoro. Ni iki rero kikumenyesha ko inzu utuyemo irimo imyuka mibi? Nuko uyinjiramo ukabura amahoro. Waba ufite abana bagahora barwaragurika, icyo ukoze cyose kikanga kugenda, kandi mbere utarimukira muri iyo nzu nta kibazo cyari gihari. Utarimukira muri iyo nzu, cyangwa se utarakandagira, utarubaka aho hantu, nta bibazo wagiraga nk'ibyo. Hari ibimenyetso rero ibyo bishobora kukwereka ko ibibazo urimo uracamo bitewe n'uko uri mu nzu iboshywe irimo imbaraga z'umwijima. Noneho iyo nzu rero uzabona ibi bikurikira.
kubera aho hantu haba harabaye igicumbi cy'abadayimoni, imyuka mibi ihaza muri ubu buryo. Imyuka izatangira kuza ije mu bikoko, mu dusimba. Uzabona mu nzu yawe haza Maria Jose za buri kanya. Usibye ko Maria Jose zo zishobora gutumwa n'abarozi bakazizamo bagambiriye kukugenzura no kugukontorora. Kenshi na kenshi za Maria Jose umwuka wa kirozi uzicamo uteza ibibazo by'ubuhumekero n'iki bintu nk'ibyo. Abarozi bakunze kuzikoresha rero baneka bakurikirana umuntu ibyo arimo n'ibyo arimo arakora. Uzabona rero za Maria Jose za hato na hato. Kabiri, uzajya ubona intozi zizi wawe mu nzu cyangwa ibirya sukari byinshi cyane. Ubyice ejo byongere bigaruke, ubyice ejo byongere bigaruke. Ibyo ni ibimenyetso simusiga bigaragara ko aho utuye haraboshye kandi nawe ubwawe izo mbaraga zirakuboshye, nizo ziri kunaniza ubuzima bwawe. Gatatu, uzajya ubona rimwe na rimwe injangwe izi wawe buri kanya, utazi aho iva, utazi nyirayo. Injangwe, uzajya ubona injangwe rero ikorerwamo n'umurozi. Abadayimoni bakunze cyangwa imyuka mibi y'abarozi ikunze gukorera mu dusimba no mu bikoko. Tubona mu ngobyi ya Edeni Satani yifashisha umubiri w'inzoka kugira ngo agere kuri Adamu na Eva. Yambaye umubiri w'inzoka. Si igitangaza rero ko Satani cyangwa se abakozi ba Satani nabo bashobora kwitiza imibiri y'udusimba n'udukoko. Iyo dusomye ibyahishuwe, reka dusome ibyahishuwe igice, dusome ibyahishuwe tuva ahangaha. Reka tubanze dusome igitabo cy'ibyahishuwe wumve iki ijambo ry'Imana rivuga. Ibyahishuwe, mbere yuko dukomeza, ibyahishuwe igice cya 19. Ibyahishuwe igice cya 18. Ibyahishuwe igice cya 18 n'umurongo wa 2. Ngo arangurura ijwi rirenga ati, iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanya kandi byangwa. Urumva hano ijambo riravuze ngo iraguye Babuloni ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanya kandi byangwa. Ibi ngo n'ibisiga bigira gute? Bihumanya kandi byangwa. Abadayimoni bakunze rero gukorera mu bisiga. Rimwe na rimwe rero sasa nubona iwawe hazi ibisiga bijya hato na hato bikaza bikagwa ku mabati, buri kanya menya ngo aho utuye na aho hantu iyo nzu utuyemo nawe aho utuye haragoswe, hari imbaraga z'umwijima zikontorora ku gace, zikontorora iyo nzu yawe, zikontorora aho ngaho utuye. Ibisiga, wumvise ko ijambo rivuze ngo iraguye Babuloni ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi y'ibisiga. Ikimenyetso rero simusiga kindi kigaragaza ko ikirere cyawe kiboshye, aho utuye haboshye, n'ibisiga bya hato na hato biza bikagwa ku mabati cyane, bikaza kenshi gashoboka. Icyakane, ubucurama bwa hato na hato bukaza bukinjira iwawe no mu nzu. Ibyo ni ibimenyetso bigaragaza ko iwawe haboshye kandi watakwa n'imbaraga z'abarozi benshi. Icyagatanu, kubona inyoni rimwe na rimwe ziza zikadondanga ku madirishya. Inyoni zikazajya zikadondanga ku madirishya cyane kuki? Ku birahure. Ibyo byose ni ibimenyetso bigaragaza ko aho uri haraboshye, inzu ubamo iraboshye, nawe ubwawe izo mbaraga ziragukontorora, zirakugenza. Iyo rero uri ahantu nk'aho, bigusaba kugira ngo wongere urwego rw'amasengesho, uzamure capacity y'imisengere yawe, umenye uko usenga. Ikindi gikurikiyeho, imbeba
gikurikiyeho, igihe ubona imbeba zinjira mu nzu yawe, igihe ubona imbeba zinjira mu nzu yawe, rero ugiye gusobanura buri tungo, buri bisimba byose, ibyo byose mvuze, ibyo bikoko byose cyangwa ibyo bisiga mvuze, niki wowe baba barimo barakohera. Igihe cyose ubona inyoni ziza zikadondanga ku madirishya yawe, niki ibintu nk'ibyo, ni ukuvuga ngo mu buryo bw'umwuka haba harimo umuntu ukohera imbaraga zisa nkaho bagutongera kugira ngo mbega ubungagire ubuzu byawe bijye bijabuka, mbega ntukagire ibitekerezo byawe ntibikajye hamwe, ntibigatuze, bijye bihora bikujabuka amanywa na nijoro, bijye bihora bikujabuka uko ubona iyo nyoni igenda gutyo bungagira yizerera. No kuvuga ngo mu mwisi y'umwuka bavuga ngo wowe umutima wawe n'ibitekerezo ntibigaturize hamwe, bijye bihora bibongagira bizerera mu isi y'umwuka. Baba barimo baragusanisha niyo nyoni kugira ngo ibitekerezo byawe bijye bihora bijabuka bikujabuka, ntukagire igitekerezo kizima, nunakigira ntukagitindane, ntukabe focus n'icyo watekereje, ntukabe focus n'intego ikurimo. So noneho sasa bagasunika inyoni, ya nyoni yaza yadondanga mu isi y'umwuka. No kuvuga ngo ni nkaho barimo barafokasinga intekerezo, barafokasinga ubwonko bwawe kugira ngo bujye buhora bukujabuka, ntukagire ibitekerezo bihamye kandi bituje, mbega ujye uhora ujabuka ibitekerezo byawe bijye bihora bikuguruka. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, igihe ubona imbeba urugero ikaba yaza no mu nzu yawe ikarya intebe cyangwa se zikarya imyenda, hariho nabo imbeba zijya zirya ugasanga zabariye akaguru, ikirenge, baba byose bagasanga imbeba zabariye ku kirenge. Ibyo ni ibintu bikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo uwo muntu mu isi y'umwuka, imbaraga z'ikuzimu, imbaraga z'abadayimoni, nk'uko tubizi ahantu imbeba igeze yangiza igira guta uwo muntu, uvuga ngo aba ariho umwuka w'inyatsi, aba yaramaze kwinjirirwa n'imbaraga zimutwara, zimurya ibye, zimurya imitungo ye, zimurya umugisha we, zirya ubutunzi bwe. Ni ukuvuga ngo nizo abarozi baba bamwaka imigisha y'uwo muntu kugira ngo atunge biragoye. Hari igihe noneho usanga ziba zariye nk'induza, nk'imyenda, rimwe na rimwe ubwo nguwo rero ziba zariye nk'umwenda. Mu isi y'umwuka twavuze yuko umwenda, ni ukuvuga ngo umwenda ni ikintu gikomeye. Umwenda mu buryo bw'umwuka uwufite akaba afite umwenda wawe, aba afite ubuzima bwawe. Ni ukuvuga ngo rero sasa niba nk'iyo mbeba yazikarya umwenda wawe, mu mwuka ubuzima bwawe rwose ntibuzigera bugira icyerekezo namba. Ubuzima bwawe ntabwo buzigera buba ubuzima nyabuzima. Imibereho yawe izakunanira, izakugora. Icyo uzajya ukora cyose kizajya kikunanira, kizajya cyanga, kubera izo mbaraga z'inyatsi ziba zikunaniza zinjira mu mbeba. Ni abarozi baba bari gukoresha izo mbeba, ntabwo ari imbeba ziba zisanzwe. Ni abarozi bafata ibyemezo bakinjira mu mbeba, bakaza mu nzu yawe, bagakora ibyo bakora, bagatwara umugisha wawe. Ikindi sasa ku bijyanye na Maria Jose nabivuze, ku bijyanye n'igisiga rero, ni ukuvuga ngo ibyo bisiga biba bikontorora ikirere cyawe kiba gifashwe mu isi ya kiruzi, mu isi y'abadayimoni, kugira ngo uzazamure isengesho rizamuke, cyangwa se ibisubizo by'amasengesho bikugereho wowe, bigusaba izindi mbaraga, kuko ikirere cyawe kiba kiboshywe n'izo mbaraga z'iyo myuka mibi ikorera mu bisiga. Kenshi na kenshi hari ibisiga, ni ukuvuga ngo haba hari imyuka y'abatwari bakomeye, haba hari abantu baba ari b'abakozi ba Satani batanga ibitambo by'abantu, bategeka icyo kirere cyaho ngaho, bakipresenta rero mu buryo bw'ibisiga n'ibikona n'ibintu nk'ibyo. Ikindi gikurikiyeho, igihe cyose ubona injangwe, murabizi injangwe ihora ibuyera izerera. Igihe cyose ubona injangwe, nuba mu isi y'umwuka, ni ukuvuga ngo nabwo baba bafokasinga ubuzima bwawe kugira ngo bujye bubuyera, ntukagire aderesi.
mu buzima bwawe. Ntukagira aderesi, yaba ari aderesi mu by'umwuka, yaba ari aderesi mu buryo bw'umubiri, mbega uzabeho gutyo ubuyera. Yaba ari umutima ujye ubuyera, ibitekerezo bijye bibuyera, ubwenge ntibube hamwe bujye bubuyera, buzerera, busirikira gutyo ntibutuze, umutima ntutuze, n'ubuzima nyine busanzwe n'imibereho nyine umuntu ubuyera utagira gahunda mu buzima. Ubwo rero sasa ibyo ni ibikoko cyangwa se ni ibisimba abarozi bakoreramo bataka abana b'abantu. Ibinyenzi kenshi na kenshi, umunsi umwe nari ndimo ndasengera umukobwa umwe, byari nijoro, arimo abadayimoni bari kumuvugiramo. Igihe bari barimo baramuvugiramo, iruhande rwe hari utuntu tw'utunyenzi dutoya, akazajya akadukubita. Noneho igihe yadukubitaga akavuga ati mwebwe nimumve imbere mugende. Ndamubaza kuko abadayimoni nibo bamuvugiragamo, ndabaza se abo ngabo ni bande? Uwo mukobwa wavugirwagamo n'abadayimoni, abadayimoni baravuga ngo ni ba nyir'inzu baje hano. Nuvuga ngo rero ahantu iyo ubona kenshi na kenshi ibinyenzi mu nzu yawe, rimwe na rimwe ni imyuka y'abazimu cyangwa abakurambere baba baje kuvizita ubutaka bwabo. Nuvuga ngo ni imyuka y'abapfuye y'abakurambere, imizimu ikunze kuza mu binyenzi. Nuvuga ngo ubwo iyo nzu rero n'ubwo butaka bw'aho hantu haba haboshye, haba haziritse. Nuvuga ngo ba nyiraho baba baza rero kuhavizita, kuhasura muri ubwo buryo. Inzu nk'iyo rero ibikeneye, hari amasengesho yabugenewe iyo nzu iba igomba gusengerwa, cyangwa se wowe nyir'ubwite nawe hari amasengesho yagenewe nawe uba ugomba gusengerwa atandukanye n'ayo ngayo. So ndagira ngo rero nkubwire ko ugomba kuba umunyamasengesho usengera ubuzima bwe. Ugomba kuba, buri muntu wese ku giti cye agomba kwiyubakamo ubuzima busenga, akaba umunyamasengesho ku giti cye, ukiyubakamo ubuzima busenga busabana n'Imana. Kuko gusenga no kuba imbere y'Imana no kubaha Imana nibyo bibasha gutuma utsinda izo mbaraga zose z'umwijima. Ikindi rero, igihe ubona nk'ikiguri cy'intozi ziza zikazenguruka inzu yose, ibintu bijyanye n'intozi, ibintu bijyanye n'ibinyenzi, ibyo byose, ubushishi, ibintu nk'ibyo ni ibintu byose bikorerwamo n'imbaraga z'imizimu, cyane cyane ariko imizimu ya ba nyir'ubutaka. Ni ukuvuga ngo ba bantu babanje gutunga ubwo butaka mbere. Ni ukuvuga ngo rero ibyo ni ibimenyetso biba bigaragaza ko aho ngaho utuye hari ibicaniro bya Satani, hari ibicaniro by'imbaraga z'umwijima. Ibyo bicaniro rero by'imbaraga z'umwijima biba bigomba gusenywa. Ni ukuvuga mu nzu yawe haba hari igicaniro cy'abadayimoni, mu nzu yawe haba hari igicaniro cy'imbaraga z'umwijima cyashyizwemo n'abo bantu babanje gutura muri iyo nzu. Ushobora rero, ubwo ni ukuvuga ngo iyo nzu rero iba ikeneye ubwayo nayo amasengesho yihariye yo kuyibohora, amasengesho ya deliverance. Iyo nzu iba ikeneye amasengesho yihariye. Ushobora kugura umurima cyangwa se ukagura ikibanza nacyo ubwacyo cyarakorewemo ibikorwa by'abadayimoni. Wenda umuntu wa mbere wakiguze hari utuntu yagiye atabamo yakuye mu bapfumu. Utwo tuntu rero yagiye agataba muri uwo murima cyangwa muri icyo kibanza. Nuvuga mu isi y'umwuka ubwo butaka bugomba kudominwa, abadayimoni bo bagomba kubudomina, Satani niwe ugomba kubudomina. None ubwo butaka we nubugura rero utazi iyo biva niyo bijya, cyangwa ukagura icyo kibanza utazi iyo biva niyo bijya, uzagerageza kugishyira ku isoko. Ushaka kugishyira ku isoko ubura umukiriya, cyangwa se uzashaka kucyubaka, nucyubaka nugera hagati ubura amafaranga yo kucyubaka. Za mbaraga zitangire kukunaniza kugira ngo tubake inzu mu kibanza cyazo, cyangwa se ya nzu uba winjiyemo zo ziba zikurwanya zivuga ngo tuvire mu nzu. Rero igihe zikurwanya ngo tuvire mu nzu zizatangira guteza ibibazo bitandukanye, sauf indwara za hato na hato muri iyo nzu, sauf abana kurwaragurika,
abana imico mibi, batangire kuzana imico mibi, batangire kuguhinduka ubone ntibacyumva, mbega utangira amakirize atangire kuba menshi, ibintu bitangire kudogera. Ujye umenya ngo mu isi y'umwuka ikibazo gishobora kuba ari inzu utuyemo, kiri aho utuye, kitari ku buzima bwawe, ahubwo kiri aho ngaho utuye. Za mbaraga zirimo ziragukombata zivuga ngo tuvire mu nzu, iyi ni inzu yacu. Za mbaraga zirimo ziragukombata zivuga ngo tuvire mu kibanza, iki ni ikibanza cyacu waguze, ntabwo ugomba kucyubaka, ntabwo ugomba kukigurisha, nta kigomba kujya. Ibyo rero mu isi y'umwuka kandi izo mbaraga ziba zifite uburenganzira, kuko igihe cyose, kuko nyine winjiye mu butaka bwazo. Umuntu wabanje gutura aho ngaho yafashe ubwo butaka, abuhereza izo mbaraga, abuhereza abadayimoni, abuhereza abakurambere. Noneho rero igihe wowe winjiye muri iyo nzu, winjiye mu nzu y'uwo mukurambere, cyangwa y'uwo mukurambere wahawe iyo nzu. Azatangira kugukombata rero niba usenga, azatangira kukubuza umutekano niba usenga, kugeza igihe uzahishurirwa ukamenya isengesho ugomba gusenga kugira ngo ubohore aho ngaho utuye, cyangwa se hakaza umukozi w'Imana wuzuye ihishurirwa, wuzuye n'amavuta, wuzuye n'imbaraga z'Imana, uzi icyo gukora, akaza akabohora aho hantu utuye. Imana rero iguhe umugisha, Imana ikugirire neza, kandi Imana ikwambika imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Wowe wari urimo uranyumva, ni ibisanzwe rero kuba abadayimoni n'imyuka mibi nta bikaze birimo kuba yakwiyambika ibyo bisimba byose twavuze. Iyo twinjiye mu ijambo ry'Imana tukareba mu gitabo cyo Kuva, tubona abarozi bakora ibikeri. Mose yafashe inkoni ayikubita hasi ihinduka ibikeri, n'abarozi bafata inkoni zabo bazikubita hasi zihinduka ibikeri. Ubwo rero kuba abarozi baza bari mu bikeri, baza mu gikeri, cyangwa baza mu bisimba, mu njangwe, cyangwa se baza mu gacurama, cyangwa baza mu bisiga, cyangwa baza muri Mariya Jose, cyangwa baza mu binyenzi, cyangwa se baza muri ibyo byose mu biryasukari, cyangwa se bakaza mu bimonyo, mu bushishi, cyangwa se bakaza mu ntozi, nta birenze. Ahubwo ni wowe ugomba kumenya uko usenga ugahangana n'izo mbaraga, kuko Satani ni umwuka, n'imyuka mibi ni imyuka. Kugira ngo ibashe kwinjira iwawe, iyo ibona nta muntu yakwambara ngo aze yinjire mu nzu yawe, mbega ngo haze umurozi nyirizina aze mu nzu yawe, akabura ukuntu yagera mu nzu yawe, abasha kwitiza ibyo byose twavuze. Niba nta muntu uri bugufi bwawe ashobora gukoreramo, akabona nta muntu bugufi bwawe ashobora kwinjiramo ngo akurwanye aciye muri uwo muntu, cyangwa se ukaba umaze kugwiza imbaraga zo kugenda ukubita, izo mbaraga zose zakiroza aho ziciye, mbega baramaze gufunga imiryango n'amarembo. Abadayimoni bahita badesida gukorera muri ibyo twavuze. Imyuka mibi n'abarozi bahitamo gutangira kuza iwawe kukusura, baje mu mbeba, baje mu njangwe, baje muri Mariya Jose, baje mu nyenzi, baje mu bisiga, baje mu nyoni zikaza zikadondanga amadirishya yawe, wowe ukibwira ngo nibisanzwe, ariko kumbe wasuwe n'imbaraga z'abarozi, wasuwe na ya myuka. Bibiliya ivuga ngo kuko tudakirana n'ibifite inyama n'umubiri n'amaraso. Noneho bya bindi bidafite inyama n'amaraso byabuze umuntu byinjiramo ufite amaraso n'umubiri, bigahitamo kwinjira muri ibyo bikoko tuvuze, cyangwa muri utwo dusimba, bigahitamo kwinjira muri utwo dusimba no muri izo nyoni, kugira ngo bibone uko bikora akazi mu isi bifite imibiri. Kuko wibuke ko iyi si turimo ni isi bifite imibiri. Ushaka kuyikoreramo wese agomba kuba afite umubiri. Rero niyo mpamvu imyuka mibi ihitamo kwambara imibiri y'utwo dusimba, imibiri y'inyoni, imibiri
y'ibinyenzi, imibiri y'imbeba, umubiri w'agacurama, umubiri w'ikiyoni, umubiri w'ibisiga, umubiri w'ibyo byose twavuze. None imyuka ikaza gutije kwataka wowe. Umuntu nk'uwo rero uba urimo uraca muri ibyo bihe, ubuzima bwe ntabwo bushobora gutekana, imibereho ye ntishobora gutekana, ntishobora kuba mizima. So nuvuga ngo rero sasa na mind zo muntu ntabwo zishobora kuba gutuza ngo zibe ari mind nzima zisukuye. Uwo muntu nk'uwo uri guca muri ibyo bihe abakeneye kongera ibihe byo gusenga no gusenga amasengesho y'intambara y'umwuka. Hari amasengesho y'intambara y'umwuka, nta amasengesho y'intambara y'umwuka atandukanye na rya sengesho uvuga ngo Mana ndakwinginze, Mana ndagutakiye, Mana ndaguhendahenze, Mana. Amasengesho y'intambara y'umwuka atandukanye n'iyo mivugire n'iyo misengere. Ni ukwinjira mu mwuka nyine ukarwana, ugahangana n'imbaraga z'abadayimoni, ugahangana n'imbaraga z'abarozi, ufite kwizera kandi ufite gukiranuka. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Nizere ntashidikanya ko hari ikintu usobanukiwe, hari ikintu umenye, ubundi nahawe. Reka rero nsoza nkubwire ngo ntabwo imyuka y'abadayimoni cyangwa imyuka y'abarozi umuntu ajya kwivuza. Ntabwo wakwivuza imyuka mibi mu bapfumu. Umuntu wese uba ujya mu bapfumu ngo agiye kwivuza, ujye umenya ngo ugiye guhaha iyindi myuka mibi. Abapfumu bakorana n'imbaraga z'abapfuye, bakorana n'imizimu, bakorana n'imyuka mibi. Noneho sasa we waroswe, kandi abapfumu nibo batanga amarozi, nibo ubwabo abantu bose bajya gucishaho amarozi yo kuroga. Noneho rero sasa ngo ugiye kwivuza ku mupfumu. Iyo ugiye kwivuza ku mupfumu rero uba wigemuye kwa Satani, ubwawe uragenda kongera akaguha iyindi myuka mibi iruta ya yindi wa murozi yari yakohereye cyangwa yagutongereye cyangwa yari yaguteze. Imana ikugirire neza, Imana iguha umugisha. Turabasaba kugira ngo mugende no ku isengesho ribohora official. Hari channel iyo ngiyo yitwa isengesho ribohora official. Tugiye gucishaho isengesho ribasha kubohora umuntu wese uboshywe muri ubu buryo. Tugiye gucishaho isengesho ryirukana ibihoherano, imitongero n'ibitegano. Iryo sengesho turaricisha kuri sengesho ku isengesho ribohora official. Noneho nugera rero ku isengesho ribohora official, naho ukande subscribe kugira ngo ujye wiga gusenga ndetse ukorana natwe mu isengesho kugira ngo ubashe kubohoka, cyangwa usengana natwe mu isengesho kugira ngo ubashe kubohoka. Imana amahoro igumugisha, Imana amahoro ikugire neza. Mwari kumwe nanjye Pastor Justus. Shalom shalom.